Duherukana wa mu ex wa Nyambo abwira aba basore yari yazanye ati main mwigize hena ku gatipe ka Titi maze karebyo ngiye gukorera best wako ubwo kimara kuvuga gutyo imodoka yabita icana amatara maremare Nyambo ahita turika araseka ranje ati sha buretse gature ibintu bigiye kubabaho umusore mu guhindukira yagiye kubonabona ikipe y'abasore benshi cyane bakorana na Nyambo baje kumutabara iyo kipe kandi ubwo ibirimo kiramani wari wanarakaye cyane harimo na Sorobaru ufite umujinya mwinshi cyane yibaza ngo ninde ukinishije Nyambo mushiki wabo harimo na Devu kandi yari amaze gukunja ishati yiteguye kurwana ubwo bose baza umugambi ari umwe ari ugutabara mushiki wabo bakorana Nyambo bakimara kuhagira bahereye ku modoka bari bazirikiye mu Titi maze barabanza baramuhambura ubwo maze babasore bari bahambiriye Titi bashatse kurwana maze kiramana bagira inama yo kutivanga muri ino nambara ati mbagiriye inama rero mwakiviramo mukigendera n'ubundi hakirekere ko bari yuko mwahembwe aho kugira ngo muze gukubitwa muzira kwataka Nyambo ubwo umwe muri abo basore utarashaka kumva ibyo kiramana yari arimo kuvuga yahise abegera ashaka kurwana Soroba ahitamo kubita iki cyakarabutaka abantu bose baraho ngo barikanga bibaza ibintu bibaye abandi nabo bashatse kwitambika barakubitwa bakizwa n'amaguru ubwo Nyambo abonye bibaye yahise ava mu modoka aza guhobera Titi nuko maze wa mu ex bagenda yitotomba satira Soroba arimo yitotomba cyane atari ku nkambi ubwo n'indi ubahamagaye ubwo Nyambo ati ninge wabahamagaye kuko nari mbizi yuko nibumba yuko ari umuntu ushaka kungirira nabi rwose barahita baza bibose bakaza kunabara rero ngo wosoza nyine intambara watangije ndebe ubwo kiramani nk'umuntu mukuru asaba yuko nta muntu ugomba kurwana abwira uwo musore ko n'ikindi gihe agomba kujya arebera kure Nyambo ndetse akanamutinya cyane kubera ko niyongera akaba yakongera no kumutekereza gusa ibizamaho byose azabyirengera ubwo musore akibyumva ahita aseka arangije ati ngiye ngomba kumuha isomo ku buryo rwose azajya ndota mu nzozi akabyuka agasenga ubwo nta kindi yakoze yahise azamura bya bikoresho yari yitwaje agenda satira Nyambo wari kumwe na Titi ubwo agiye kumukubita isupa namuturutse inyuma kiramana ahita amufata mu kubita igishyi cyakaraha butaka aramubwira ati nakubuje ariko nagumva wa musore we sasire ubwo wanze kumva reka tuguhane ubwo musore yahagurutse ashaka kurwana n'ubundi Dave aramufata aramubwira ati bro wafashe imodoka yawe ukigendera ubwo musore wo kumwumvira ahita mukubita ingumi munda Dave arataka ubwo Soroba biramubaza cyane yemeza guhisoma umusore ubwo afata igifera bitu cyari kiri mu modoka bari bajemo ngo agikubita umusore kiramana aramubuza aramubwira ati Soroba nahamagaye polisi byihorere kubera yuko nawe urabizi ko kwihorera cyangwa se kwihanira bitemewe mu Rwanda mukanye gato yirabihageze ahubwo mureke umuhe umwanya akomeza twatake polisi musange mu gikorwa arimo aratwiyenza ubwo Soroba yahise amanura igifero bitumaze umusore ati ko mbona se mufite ubwoba mungana gutyo nimuze nyine mu nkubite turebe niba mwumva muri abagabo ngabo nimuze nyine duhangane turebe ko mubishobora Nyambo ati nkugira inama wa musore wafata imodoka yawe ukigendera kubera yuko naguze ibintu bigiye kukubaho Titi atari ko mureke baby mureke niba adashaka kumva yumva adashaka kutufira mu buzima ibigiye kumubaho byiwerera zabyumvira isheni ubwo umusore wagira ngo yari yanasinze yakomeje kubataka ariko baramwihorera hashize umwanya imodoka ya polisi izirimo abapolisi babiri bamutegeka kwinjira mu modoka ye atwaye umupolisi umwe ubundi birekeza kuri station ya polisi umusore ajyanwa gutyo bamwe bumvaga tutanajyanye umva tukuboko uti tujyane ereka ari byo mba numva ho batabasha ubu se ni nka nde nakwisanzuraho warenze inshuti magara ugeza aho nu mva noneho nabana nawe inseko waseka gisanzwe sky useka nkajya kure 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 bakimara kujya gufungwa Nyambo yatwaye abandi bakomeza urugendo berekeza kwa Titi ari nako kandi abashimira kuba baje kumutabara kiramana ati ubutaha rero namwe rwose nimukagende bwishe uyu muhanda n'abantu bakunda kuba bawurimo muri ano masaha ni ukwigengesera cyane dore yuko rwose na bariya basore be bamaze kubona ahantu utuye batazagutegura iwenyine ugasanga bakugiriye nabi Nyambo gakimara kubageza imbere yarongeye arigarukira ari kumwe na Titi amugeza mu rugo ubundi aramusezera ibyo ngibyo birarangira ubwo iminsi yakomeje gucaho ari nako kandi urukundo rukomeze gufata indi ntera ubwo undi munsi umwe bafitanye gahunda yo gusohokana
Nyambo yari yatinze cyane kitarimo kwitonganya. Ni nako kandi umukozi wa Titi yari yagiye kandi hari imirimo myinshi cyane yiganjemo imyenda yagombaga kumeswa. Ubwo kandi hari umukobwa wajya gukunda kuza kumesera imyenda Titi mu gihe umukozi yabaga adahari. Ubwo yahise amuhamagara ngo aze amufashe kumufurira iyo myenda mu gihe kandi yari agitegereje yuko Nyambo yaza maze bagasohoka. Umukobwa yaraje maze Titi amwereka imyenda agomba gufura ndetse kandi amwereka n'indi mirimo aza kumukorera. Ubwo umukobwa atangira gufura ari nako kandi Titi akomeza ahamagara Nyambo ari watinze undi akamwita bakamubwira yuko ari hafi yenda kuhagera. Umusore ubwo yararambiwe maze akuramo imyenda yari bujyane kubera umujinya no gukomeza gutegereza ariko undi naze ahitamo kuba yiyambariye esuyime ubundi yurira uburiri. Ubwo hashize akanya hari imodoka yavugije amahoni maze uwo mukobwa wari uri gufura ajya gufungura igipangu. Ubwo Nyambo arinjira ariko akibona umukobwa ahita yikangamo. Yahise ava mu modoka aramubaza ati niko njye nitwa Nyambo ni girlfriend wa Titi wowe urindi. Uwo mukobwa araseka maze aranje ati sawa rwose Nyambo we nanjye nyine uwo ndi we uze kwibaza boyfriend wawe aragusubiza. Nyambo ati njye ariko nakwibwiye rero niba byakunda nawe nyibwira tumenyane ndetse kandi unambwira icyo uri gukora hano. Uwo mukobwa ati nitwa Priska naho icyo ndi gukora cyo rwose uze kukibaza Titi boyfriend wawe. Nyambo ati ngaho da niko se Priska we ubwo kumbwira icyo waje gukora hano nibyo bigiye kuba ikibazo. Priska ati njye naje gukora icyo we utabasha gukorera boyfriend wawe none sinari kuba ndi hano nyine iyo uza kuba wabasha kubimukorera ibyo njye naje gukora. Nyambo ahita arakara maze ati ngwiki ibyo waje gukora boyfriend wanjye ntabasha se kumukorera ni ibiki. Priska ati ahubwo se we ni ibiki wabasha kumukorera. Nyambo ati bishoboka byose njye nabikora kubw'umukunzi wanjye. Priska arasika maze aranje ati hanyuma se nkaba ndi kumara iki hano nyine niba ibyo naje kuhakora wabasha kubimukorera. Ariko abakobwa b'iyi minsi kubera iki mwigize amavazi mama mushaka kubaho nk'indabyo ziba zishaka gutoha gusa kandi nta kintu zakoze. Indabyo nizo ziba zumva rwose bazuhira gusa nta kintu zakoze maze zikagena zigasa neza kuko nta kindi kintu nyine tu. Nyamba ati wanyibeshyo rwose wa mukobwa we njye nabwo ari ukomeze. Ikindi kandi niba udashaka kumbwira icyo waje kumara hano rekaze njye kwibaza shiri wanjye ambwira ikintu uri gukora hano. Ubwo umukobwa ahita yinjira mu nzu akinjira ahamagara Titi ati babe babe I'm home. Titi ubwo aramwumva maze akamwihorera cyane yuko ari yanamurakariye cyane kubera yuko yari yatinze. Ubwo umukobwa abona Titi atari kumwitaba maze afata telefone aramuhamagara nabwo ntiyitaba ahita asohoka abaza wa mukobwa ari waje kumesa twa Priska ati niko se Prisi. Titi ariye ko nawe uhari hano ikindi kandi nta nubwo ari kwitaba telefone. Priska ati ibyo ni ibyanyu simbizi nta wamenye iby'aba girlfriend n'aba boyfriend. Nyamba ati ese ko numva uri kuvuga nabi nkaho atari ubwa mbere njye nawe tubonanye muko hari ahandi hantu wabunzi atari ahangaha siko wagira ngo njye nawe turi abakeba. Priska ati wenda wasanga ari byo kuko turi abakeba si wavuze se ko ari ubwa mbere njye nawe tubonanye nakubwiye ngo uwo ndi we uze kubibaza Titi. Nyamba ati ikibazo ndi kwibaza kubera iki Titi nawe ndi kubona akaba atari no kwitaba. Priska ati warebye no mu cyumba cye usanga ntawe urimo. Nyamba ati mu cyumba cye oya ntago narebyemo kubera iki se yaba ari mu cyumba cye. Priska ati njye sinshaka kwivanga mu bintu by'aba boyfriend n'aba girlfriend reka mbabarira. Nyambo ahita arakara cyane arangije yihuse cyane tujya mu cyumba cya Titi ngo arebe kuko yaba ari hari. Ubwo mu kwinjira kuko asanga niho umusore ari ariko yarakaye cyane. Nyambo nawe wari umaze kurakara atungurwa n'ukuntu umukobwa uri hanze yabazi ahantu Titi ari kandi koko ko ari mu cyumba. Arebye kandi abona Titi yambaye suyime gusa ubwo ibitekerezo bye bitabikora kurusi mu bwonko ahita atangira kubona ukuntu Titi we n'uwo mukobwa bashobora kuba bari bafite ibyo bari barimo. Akaba kandi ariyo mpamvu asanze umusore yambaye suyime gusa ndetse n'umukobwa akaba azi n'ahantu Titi ari neza ngo mu cyumba kandi we yari yamubuze ahantu hose atari kumwitaba ndetse no kuri telefone yanze kumwitaba. Ubwo Nyambo yahise yirengagiza yuko ariwe wamutindiye maze ahita abaza Titi ati ese ahangaha niho ibintu bigeze. Titi ugezeho koko uzajya unzaniraho abandi bakobwa ngo baje kugukorera ibyo njye ntabasha kugukorera wenda niyo mubikora ntaribi kuko n'ubundi wa mugani ngo ubanze ubwo ngo mwese muri bamwe ariko basi ntanambwira amagambo atari meza nk'ayambwiye ngo njye meze nk'ururabo ruri mu ivaze ngo nirwo ruba rushaka ko barwuhira gusa nta kintu rukora. Kwanza uyu mukobwa uri hanze n'indi yaje gukora iki hano? Titi ubwo aramwumva ntiyamusubiza maze aricecekera. Nyamba ati nsubiza se nyine. Titi wamburanye iki koko ku buryo usigaye uneza udukobwa nka turiya kuko tutazi no kwiyubaha?
mbwira mu byukuri wambona iki ku buryo utangiye imico nk'iyingi koko Titi? Ubwo Titi ese yimyoza maze ati wasoje kuvuga sinange mvuge basi nyamba tuvuga suvuga iki uravuga iki urumufite ikintu cyo kumbwira sinkwifatiye mbwira ni ibiki mwari muri muwe nuriya mukobwa mwanyumva njere gugahita wambara vavu bwa yesime bwawe ukamwohereza ngo azamfungurire mu njijishi noneho ubugamba hagaze shaho numvisa ndwaje umutwe neza neza ibyo mubaje byose akambira ngo nze kukubaza ngenda kubaza uri umugabo we ariko ikibazo nuko nawe mbona udashaka kunsubiza uriya mukobwa ninde yaje gukora iki hano niba atari ukunci nyuma kuko mu byukuri mwari muri mu biki ubwo Titi ati nuko uri birababaje cyane kubona rwese wansuzugura bigezaho ngaho nukuri sinakegaga yuko wansuzugura gutyo nukuri nyambo ngiye ngo nguci inyuma Ampriska umukobwa nka Priska umukozi wanjye umfurira nyamba ati omva mbese kubeshya umukozi wawe gufurira se umeze kuri yabaho umukobwa mwiza nk'uri ufite nyashi na nyashi nka ziriya amagambo none hafite ubwayo angaragarije yuko hagati yanyu hari ikintu rwose kiri kujya mbere aragufuhira ukuntu wagira ngo aragukunda Titi ati ngaho da none se ubwo ngubwo aramutse abaye ankunda bwo ngiye byaba ari ikosa ryanjye nyamba ati ngo iki ni ikosa ubwo rikomeye cyane ni gute se undi mukobwa utari njyewe yemereye kugukunda bazashatse abandi bakunda si we bakakureka Titi ati sharekire ibyo nari kwigira nyambo urimo kugira ngo nibagirwe yuko wantindije nkabivamo ibyo twari tugiye kujyamo nyambo ati nawe banzureke kunjyana kure se nyine umbwire ni ibiki mwari murimo n'uriya mukobwa urambeshya ngo ni umukozi wa ukumesera se Claude yagiye hese usanzwe gukorera ibintu byose Titi ati Claude yagiye iwawe kandi imyenda yanjye rwose yari imaze kuba myinshi cyane pe nagombaga nyine gushaka umuntu uza kumfasha kuyitunganya kuyimesa nyine no kuyitera ipasi nyamba ati arewe hanyuma se kuki wahisemo umukobwa umeze kuriya umukobwa uteye nka Pamela wa Debeni urabona nyasha afite kandi abasore mwese nabizi ngo biriya ibuno by'abakobwa ngo birabashitura ni nayo mpamvu wasanga byagushitiye rwose mukabumaze no kuryamana urabona utambaye swime sinkusanze mu cyumba si urambwiye muri message yuko wasoje kwitegura bamaze no kwambara ngo nze rwose mbanguke tugende hanyuma se bibura gute nibyo wari wambwiye muri message ko nsanze wambaye ubusa na keswime ngaho nyine mbwira ukuntu nkusanze mu maye swime none uko ari agasuzuguru uriya mukobwa afite na mukobwa wundi wakagira utamaze kumukorera rwose ibintu mumaze gukora ubwo titaraseka maze naje atari kose nyambo burya nuguteye ujye ufuha burya bigeze kuri iyo revuga tekereza nk'abana bigezaho nyamba ati nafuase nyine urumva nashingiro mfite mbese nyine urumva ibyo mvuga nashingiro bifite ngaho nyine nsobanurira ukuntu ibyo ndimo kuvuga nashingiro bifite kandi nimo ndatanga ibimenyetso byumvikana Titi ati oya genda rwose urakabije pe nyine se naba nakuburanya iki ku buryo najya kuguca inyuma ku muntu kuko uwo umukozi wanjye ubwo nyambo ati uriya mukobwa nyibwiriye ko yaje gukora ngo ibintu ngiye byananiye ngo ibyo ngiye ntagukorera nibyo yaje kugukorera nahise nyine ntekereza ibintu byinshi noneho nyemara kubona na ziriya nyasha afite mpita nibwira rwose ikintu yaje kuba yagukorera ngiye najya ngukorera titarasika maze iranje ati uragasasi kabisa burya bigezeho ngaho hanyuma se wasanze ari ibiki yaje kunkorera wowe utajya unkorera nyambo ati mbabarira Titi wimbaza ubusa ariko se byari bikwiye ko nyine ushaka undi ubigukorera kandi mari iyo umbwira ngiye nkaza ariko utansuza ugujurira mukobwa wanyesura urabo ngo ruri mu ivaze koko ubwo Titi ati oke ngaho nyine ndabikubwiye kuramo iyo myenda yawe maze uze hano nkwereke nyambo ati kandi ngende seriye Titi ngende seriye ubwo umukobwa kuko ahita akuramo imyenda nuko maze ubwo Titi ahita ajya muri garderobe akuramo ikabutura rwose ndetse n'agapira aramubwira ati ngambara utwo ngutwo ubundi uze hano tujyane hanze ubwo umukobwa amaze kwambara bahita bajya hanze maze nyambo mu guhindukira asanga wa mukobwa yari yagiriye ishyari kubera nyasha afite arimo kumesa imyenda ya Titi nuko Titi ati nese wabibonye yuko ntakubeshyaga nyine yari yaje kumfasha kumesa ubwo Priska nawe ati nese yari yanze kubyemera nyamba ati ubundi se muzi ngo ngenda byemera ubwo rero mwanyumvise maze ahita yifatishwa imyenda aza kwifurishwa ngo ngire ngo kuko nibyo mwari murimo Priska ataha iyi ngiyi rwose ngiye niyo mpamvu nzigumira ndi singo izi ntambara zo kwisobanura bya buri kanya ngiye rwose ntabwo nazaziviramo none se mukobwa mwiza w'inzobe iyaga gutyo we urimo kumva kuko ngiye na boyfriend wawe twaye turimo turaguca inyuma ngiye nakubwiye ko naje hano rwose gukorera boyfriend wawe ibyo utabasha kumukorera niba hari ibyo utamukorera rero ujye umenya yuko ari abandi rwose tuba twiteguye kuba twabimukorera pe isaha ku isaha kuko nk'ubu ngubu ni inzoza kumesa imyenda
aranyishura amafaranga twavuganye nigendere. Ikindi giye kandi nabwo nazaba afite ikindi kintu namukorera utabasha kumukorera, nzazanye mukorere mazama amafaranga. Rero nkugiriye inama, wakwita kuri boyfriend wawe rwose ku buryo nana hantu na hamwe rwose azahura n'abakobwa nkatwe, tuba twiteguye kuba twamukorera buri kimwe cyose maze akatwishyura. Nyambo arabyumva maze araje ati, uzi n'ikindi se wagakobwa we, shinguka mu myenda y'umugabo wanjye uvanga aho ugende. Prisi karaseka maze araje ati, ariko ujye usarahari wa mukobwa we, hanyuma simve mu kazi kanzanye uramemba. Nyambo ati, yari kugwemba ngahe se ngunya kubekabira ari kuvanga aho ugende. Prisi ati, nyine niba ufite ayo kujugunya nta kibazo yakubekabiri umpe ibihumbi 10 byanjye nigendere. Titi ati, hanyuma sinagenda biraza kugenda gute babe, imyenda yanjye biraza kugenda gute? Nyamba ati, ndayifura di ndayifura, ubu sibinge bari gukora birarenze. Niba koko ino myenda ari rwose nandaro yo gutuma uhora n'uyu mukobwa umeze gutya, nzajya nyikomesera ariko rwose uyu mukobwa ngiye simushaka hano kundi. Nyamba ati, mpereza nimero yawe wa mukobwa inkoreza amafaranga yawe ugende uve mu buzima bwa sheri wanjye. Ubwo Priska ahita amuhereza nimero maze bakamuhereza amafaranga. Gusa ariko mbere y'uko agenda asiga bwiye Nyamba tumva ngo ubwire wa mukobwa we, byonyine kuba utizera sheri wawe rwose gutyo nabyo ni ikibazo kandi gikomeye cyane. Abantu bakundana baba bakwiye kwizerana cyane rwose ku buryo niyo wasanga sheri wawe ari kumwe n'umukobwa bambaye ubusa, utakagombye rwose guhita wumva yuko bari muri jigi jigi, ahubwo nyine ugatoza ubwonko bwawe kwakira yuko rwose batari barimo baraguca inyuma, ko wenda hari nk'ibindi bintu bari barimo bitari kuguca inyuma rwose. Guhita ujajinga rero utazi ukuri ni bibi cyane, kuko nk'ubu ngubu titahise abona yuko utamwizera, kandi nyine mu by'ukuri nta n'ibirenze njye nawe twari turi gupanga pe. Njyewe na Titi duhuzwa n'akazi gusa, wenda nyine nk'uko nk'uko naje kuba nagira utwe mutunganyiriza bikarangira nkigendera. Uyu musore mu by'ukuri ni umwana mwiza kurenza uko mubitekereza, kuko mu gihe twakoranye nta nari mwigeze nzana mu bintu bidahuye n'icyo nabaga nje gukora. Urahirwa rero kugira umukunzi nk'uyu nguyu, ikibazo nuko mbona rwose uzamubera akasa mutwe. Cyakoze icyo nababwira cyo nuko mbifurije amahirwe masa mu rukundo rwanyu. Ubwo Priska ahita yigendera. Twari nk'inshuti bimwe bisanzwe, tudahishanya amabanga, tugakora byose hamwe turi twembi. Kubana hafi ari byo tuzi, nabona uko usa nanjye uko ndi ari byo. Inseko waseka gisanzwe, sky useka nkajya kure kure. Ubwo Nyambo yasigaye isoni zamwishe arangije ati, babe nyine I'm sorry, n'ukuri nyine mbabarire ku byo natekereje nyine nibeshye, byose nyine impamvu ni ukubera nyine ko nkukunda cyane, nagukunda ntabwo rwose wambona muri buno bucucu bwo kugufuhira gutya babe, I'm so sorry. Gusa nyine uriya mukobwa ni mwiza pe, ibaze ko nanjye umukobwa ariko mugenzi we mba nabibonye ko ari mwiza, hanyuma nyine umbwire weho w'umusore niba ariwe utabasha kubibona ko ari mwiza. Titi ati, nyine nk'uko abivuze ukeneye kunyizera ukareka kumva yuko abasore twese dushiturwa n'ibibuno, kuko nyine nk'uko wabivuze ngo twese dushiturwa na za nyashi. Wapi rwose, hano hanze haracyari abasore duhitamo abakobwa nyine tugira abakunzi bacu tugendeye ku cyo bafite mu mutwe, apana kureba ibibuno. Kugira ibibuno se binini mu mutwe wawe uri vide bya bimaze iki? Buri mukobwa wese akwiriye kwita ku buzima bwe bwo mu mutwe kurenza kwita ku buzima bw'ibibuno bye, kuko rwose ikibuno nta n'ikintu rwose cyakumarira mu gihe ukeneye rwose gutekereza ikintu cyaguteza imbere. Ubwo Nyambo araseka maze aranje ati, iyo myenda amaze kuvuguta se kutarimo kuyunyuguza, urabona ari nde urajya kuyunyuguza akajya no kuyanika? Unyuguza vuba ujye no kwanika di, uve ku bandi bana bifitiye za nyashi. Ubwo Titi ati, genda wirukanye undi mwana, kandi yari kubikora tukaba twibereye mu bindi. Nk'ubu ngubu yagiye atanatetse kandi rwose ngiye ndumva nisonzeye. Nyambo ati, byose turaza kubikora baby humura, sinshaka yuko rwose uzongera kuzana abakobwa ngo bagukorere imirimo please, ndakwinginze. Basi si uhamagara nka Dore Imbogo cyangwa se Joyeuse, kuki wahise muza kubigukorera maze ugahitamo umukobwa uteye nka Pamela? Ubwo titaraseka maze iranje ati, ahubwo wowe rwose upfuye nabi pe, ese ubwo ibyo ni ishyari ry'ibibuno gusara? Uzi ko ntari nzi yuko ugirira ishyari abakobwa bafite ibibuno. Nyamba ati, oya pe, nta n'ikintu rwose Imana itankoreye nayishinja, gusa ariko reka nkubwize ukuri,
ako kabaza abakobwa bose badafite ibibuno binini barakagira. Titi ati rero ikintu nakubwira ugomba kumenya nuko rwose ibibuno cyangwa sizo zanyashi mwitanyashi ari ibintu bikururwa n'abasinzi ndetse n'abagabo nyine bishakira kwimarira ari ry'umubiri. Ariko nta musore mu by'ukuri ushaka umukobwa ufite ibibuno kugira ngo azamugire umugore w'ubuzima bwe. Kubera yuko abasore bashaka gushaka twese ikintu cyonyine twirebera ni ese uyu mukobwa arankunda koko? Hanyuma se niba uyu mukobwa nkunda afite ibitekerezo bizima ku buryo nyine mbiwuje n'ibyanjye twabihuza nyine bikuba ku rugo? Ubwo Nyambo ati hanyuma se ushatse kuvuga yuko abakobwa bose bafite za nyashi nta n'umwe ufite ibitekerezo bizima byakuba ku rugo? Titi ati erega buriya mu bantu bose hama abantu bose barimo rwose nta kibazo ariko nibaki. None sinaguzi yuko hari imvuga abantu bajya bakoresha bavuga ngo Imana ntabwo yaguha byose icyarimwe? Ubwo Nyambo ati hanyuma se ngiye wankundiye iki? Titarasika amazi iranje ati reka nze mbanze njye kwanika ino myenda ndaje maze ubonize nkubwire. Ubwo Titi ahita ajya kwanika imyenda arangije aragaruka maze ati nyine baby wenyine ibintu nagukundiye ni ibintu byinshi pe. Ikintu cya mbere nyine nagukundiye ni ukuntu nyine ugira umutima mwiza. Mu by'ukuri ugira umutima w'impuhwe kandi rwose iyo ngiyo n'Imana idasanzwe kubera yuko si bya buri mwe wese. Ikindi kandi nagukundiye kidasanzwe ugira ni ukuntu uri mwiza. Baby n'ukuri uzi ko nawe undi muntu muri nosi ukuruta kuba mwiza. Mu by'ukuri niwe ukwiriye kuba mama w'abana banjye. Ibyo twavugaga bya nyashi na nyashi nta kintu bimaze kuri njyewe rwose mu gihe nkufite. Kuba nkufite ni ukuri mfite byose kandi kuba nkufite ni ukuri birahagije mu buzima bwanjye. Rero ibindi nagomba mbyitayeho. Yo Nyambo disugamera itashoka kumatama maze akegera Titi akamusoma ku munwa akamubwira ati nanjye ni ukuri ndagukunda cyane baby kandi kukugira mu buzima bwanjye byatumye nanjye mba icyarimwe gishya wa mugani wa Clapton. Mu by'ukuri mu buzima bwanjye ho na mbere sinigeze mfuhira umusore dukundana nk'uko we rwose bigenda. Ariko nyine akantu kose gasigaye kaba nkumva nshaka rwose kumenya byinshi kuri ko kubera ko rwose nk'uyu munsi ndasebye pe ndasebye. Ibaza ariko kugira mu cyumba cyayo nkasanga wambaye swime nkahita njya kure cyane mu bitekerezo numva nyine ko abasore mwese muri kimwe gusa nyine byose ni ugufuha nyine bishingiye ku rukundo ngukunda pe. Titi ati rero baby iriya swime nayambaye nyuma yo gukuramo imyenda nari kujyana urangije wowe uragenda uratinda nanjye nyine ndivumbura nyikuramo niyambarira swime gusa nyine ubutaha ukwiye kuba wabikosora nyine ukajya ureka nyine gukekeranya pe. Namaze guhitamo erega wowe mu by'ukuri nta mwanya mfite wo kuba naguca inyuma please trust me babe. Ubwo Nyambo ati babe I promise you nyine ko bitazongera ukundi sibyo? Ubwo bahise biyunga bose bafata umwanzuro ko bagiye kujya bizerana ibintu byo gukekana ndetse no kutizerana bakabireka. Ubwo basoje kumesa maze bajya guteka urukundo ubona ko rwose ari urukundo byaryoshye. Nyuma yo guteka bajya no ku meza Nyambo ararura maze batangira kurya ari nako kandi bari kwirebera agafilme kuri Netflix. Nyuma yo kuva ku meza bakomeza birebera ya filime nziza rwose y'urukundo kuri Netflix. Titi ati babe suri kureba ukuntu ndira couple yihanganiye ibigeragezo bari gucamo niko nanjye nshaka yuko rwose tuzihangana ibizatugerageza byose. Icya mbere dufite Imana ikindi kandi dufite n'abantu b'ingenzi rwose bazaba ku ruhande rwacu. Ndagusabye rero rwose kandi nkomeje nkubazani ese uzemera yuko byose tuzabinyuranamo baby wanjye? Nyambo disi kandi ubwo ari warijwe na filime yari ari kureba ati nukuri ndabyemeye baby. Yo ubwo muri ako kanya disi Titi ahita musoma ku gahanga umukobwa agahita yiryamira mu gituza cya Titi maze bakomeza kwirebera filime ubwo kandi birangira Nyambo asinziriye. Ubwo ni nako kandi inkuru y'aba besto irangira Titi ajyanye Nyambo kumuryamisha mu cyumba. Uratekereza byaragenze gute ubwo Nyambo yabyutse agasanga aryamye mu buriri butari ubwe? Inkuru yakirangiriye aha. Aba besto bafashe umwanzuro wo kurwanira urukundo rwabo kugeza ku mwanzuro wa nyuma babanye. Iyo urebye se ubona we bizabakundira na bino bishuko biri hanze ahangaha biri kubahiga ese muri bo ubona ari nde ukwiriye kwirinda gufuha cyane hagati y'aba besto bacu Titi na Nyambo? Andika igitekerezo cya muri comment ubagire inama bitewe n'uko nifuza ko urukundo rwabo rwazagenda cyangwa se barutwara. Wibuke neza ko kandi comment zanyu zose bazisoma ubagire inama y'ibintu bagomba guhindura mu rukundo rwabo cyangwa se n'ibintu bagomba kuba bakongera. Njye nitwa First Samu nk'ibisanzwe rero reka dusubire mu zindi nkuru nkomeze kubagezaho umunsi ku munsi. Iyi ngiyi irangira iyangaha gusa ariko murabizi ko najya mbicisha irungu n'iyindi iraje vuba. Make sure subscribe. I love you all guys. Thank you.